Batangiye imyitozo, nabonaga uwa nyuma bakiriye mu kanya gatoya, umuvandimwe Manzi Thierry. Avuye muri Libiya. Manzi Thierry rwose ahageze icyo bita drip, mana yanjye, yambaye nk'abakunde. Oya. Yambaye Ariko neza Manzi Thierry cyane. Ni umwe mu bakinnyi b'abasirimu tugira muri nationale, umwana w'Igikondo kabisa. Uzanarebe no muri nationale, iyo kwa kundi bagenda muri bisi, hari agakundi ka ba Manzi Thierry kaba kari inyuma gafite na JBL, bagenda bumva imiziki nibo ba DJ b'ikipe y'igihugu. Bahetse twa dukapu tuba turimo ikintu cyitwa idolari N'amayero avanze. Wegera aho ngaho kumva impumuro. Buriya ahubwo umuntu witwa Jihad ni umuntu uba utuje cyane muri nationale, yiberanye na Derife baganira ibintu bya za majengo. Abamusetsa bari kumwiba sha. None se abamusetsa agenda amwibamo gake? Derife ujya mumukunda avuga Igifaransa. Amadolari. Iyo ari kumwe na Jihad ntavuga Ikinyarwanda. Cyane. Ubwo rero Manzi Bya za majengo, abamusetsa bari abamusetsa kumwiba sha. N'iki? None se abamusetsa agenda amwibamo gake? Derife ujya mumukunda avuga Igifaransa. Amadolari. Iyo ari kumwe na Jihad ntavuga Ikinyarwanda. Cyane. Ubwo rero Manzi Thierry yaje, ariko yaje asanga Jojea ya tayari. Jojea, Samuel Kavita Gueulette na na Gerete Kavita. Bazanye nimugoroba. Bazanye. Dushimire ko na perezida wa federasiyo niwe uri kujya kubiyakirira. Niwe uhari. Aba bagabo nabo bafite akazi. Perezida Fabrice, ndiho ndamubona, umuvandimwe, ariko we yaje kwakira aruba ye. Richard. Woye. Oya, Rambona. Irambona. Rambona buriya niwe ushinzwe guhuza aruba n'abandi bantu. Chef de liaison. Irambona Eric. Cyane. Irambona Gisa Eric. Kiraka Gisa tayari. rwose. Rambona Gisa. Ameze neza Gusa cyane. ndibuka ya Tota email ikoze- ya Rwanda Premier League ngo "Dear Irambona". Urumva bari kujya ari benshi cyane. Cyane. Rero abayobozi bagiye batandukanye bakajya kwakira abakinnyi basimburana kubera ko bari kuza mu masaha agiye Aje hagati mu atandukanye. cyumweru yaratsinze igitego cyiza muri shampiyona mbere y'uko aza. Igitego imoso. Nkunda ukuntu George igihe cyose aba ari kwisekera. Arakaraga ndani. Ubwo rero n'abandi benshi bagiye bahagera, mwarabibonye, ba Mugisha bo baraje hashize igihe baje, mwaramubonye, Bigirimana Hugo. Hugo. Mpeti kabisa. Nahoze mbona hari abantu batangiye kwandika ku mbuga nkoranyambaga, abakobwa b'i Kigali batuye umwana Igihagararo afite bati n'isura afite. mudushakire amakuru ye bogare. Ubu nimero bayirya- Asa nk'aba Trey Songz. Wibisengera nimero bayiryamanye. Abashiki bacu, nawe mwagiye mubanza mukareka umuntu agakora akazi. Ubu nka nimero y'abakinnyi ba Makabo baraziryamanye, sinkubeshye. Urabona niko bimeze. Reka Ibindi biganiro bikaza nyuma. Niko Hugo. bimeze. Hugo tayari yamaze kuhagera rero, ni umuzamu, umupeti w'umuzamu, arahari, asa nkaho rwose yaziye rimwe na Mugisha Boneri n'abandi benshi cyane. Rero barahari, mwarababonye, nabo baraje ba Michaels, ari nawe harimo rutayizamu uyoboye abandi muri shampiyona ya Azerbaijan. Ukina muri Zira. Ukina muri Zira. Ni ukuvuga ngo ni batatu, urumva ni batatu bameze nk'impanga. Hari umukuru, hari n'abandi babiri b'impanga. Umwe ari muri Zira, uyu nguyu ufite 15, undi ikipe iri ku mwanya wa kane, undi ikipe iri ku mwanya wa nyuma. Bose ni abavandimwe, bose Akaba na baraje. Mutsinzi Yaje nawe wo muri Na Zira. Mutsinzi yaraje na ba Sahabu ntihageze. Reka turebe muri Kim Sahabu. Hanyuma rero ubwo ngubwo Na Kalisa yahageze ariko. Yego. Kalisa Steven. Ubwo tukiri muri ibyo rero, tuvuga abazamu, mwarabibonye ku munsi w'ejo byagiye hanze ko uwo bita Fiacre bamubaze. Barongeye inzego ni setback. Fiacre bamubaze, ariko ntago bamubaze icyo bita, yagize icyo bita appendicite, ka kantu mu Kinyarwanda sinzi uko bakita, kajya yori y'umuceri urimo amabuye, amabuye ajyamo. Yego. Aga bagahita Bakita ngo iki gutya. mu Kinyarwanda? Bitari bita ni Kamwe agasabo k'indurwe. Oya, biratandukanye. Ntago sinzi hafi aho. Biratandukanye, agasabo Ubwo nyine abantu bamenye ko k'indurwe kaba ku mwijima. Urumva, ubwo nicyo kibazo yagize rero, baramubaze, ni Gasabo operasiyo. k'indurwe, agasenda babonye. Agasenda bawe se ni inkoko? Mwakagira Imana ko noneho namwe none ninde koko? Cyangwa bivuze ke. Cyangwa se ariko koko urumva. Ngo ni agasabo, Ubwo ngo ni rero agasenda babonye. Yagize appendicite. Appendicite nyine ni icyo kibazo. Appendice ni koko ako kanyama nyine. Appendicite noneho ni indwara. So baragaca, ni operasiyo yoroshye, ni operasiyo yoroshye cyane. Bajyaga batubwira kera Feti turi abana. Baratobora, kwa muganga ari umwana wo mu rugo, mu byana wanjye yigeze kuyirwara. Batobora akantu gato cyane kangana n'urutoki, noneho baganga bakaba aribo banyuza ibikoresho byabo bya kiganga, akagakataho rwose, akagakataho. Kera turi abana Ni operasiyo idatwara bajyaga n'isaha. batubeshya muri za nkuru z'abana ngo Abashinwa kubera ko barya umuceri cyane ngo baba baragaciye ngo bakivuka, oya, ngo amabuye ngo atazuzura. Ubwo rero urumva Fiacre nicyo kibazo yagize, biza kurangira nyine asimbushwe nyine Olivier. Ubwo rero Hanyuma uyu munsi, by the way, uyu munsi haravamo batanu, hasigare 26. Yego, ni nabo FIFA Barerimina. Series ishaka. Bariya Barerimina. nk'aya makipe yavuye hanze niba yazanye. Uko bimeze. Nta muntu ubu se aka kanya ababonye ushoboye n'udashoboye. Nese ntibakoze imyitozo nimugoroba? Umunsi ntibarakora no mu gitondo? Ku buryo umusezerera. Abasanzwe umunsi bazakuramo kereka ubundi wagira ahubwo n'ibibazo wenda ibyo by'imvune. ngibyo. Hari n'abahamagara kugira ngo bagire n'iyo mood yo kumva umwuka w'ikipe y'igihugu. Adere yigeze kubisobanura, azana wa mwana witwa Yohana wo muri Etincelles, uyu mwana wo muri Etincelles mutoya wanakinaga muri ya kipe ya Brazil bakina na nuza w'umwataka. Sultani Bobo se? Oya, wo muri Etincelles, kakana Sultani Bobo gatoya. ni Marine. Kakana kakinaga na ba Haruna muri ya kipe ya Brazil, nawe ukibuka Ayimani. Ntiyigeze kujya azana ba Ayimani bakajya muri nationale, akabarekura kumwe yajyanye na bano bana ba Alex wo muri APR. No kubanomfesha, akabumvisha Kugira ngo impumuro bumve na y'Amavubi. Mood y'Amavubi, bamenye wowe nk'umuntu uba utazi n'uburyo abakinnyi babayeho. Odeur Kandi narabibonye, y'Amavubi. Umukinnyi wese wahamagaye mu Mavubi bwa mbere, bya bavuga ngo bamanzi baba bari kumwe ngo wenda na ba Mutsinzi n'abandi. Abahamagaye bwa mbere nabo baba bafite ukuntu biyicariye. Ariko ikigaragara Alex cyo na nyine- Kabange babaga bari ku ruhande rwabo nabo. Ikigaragara nyine ubwo ngubwo birumvikana, abangaba benshi bavuye hanze ntawapfa kuva. Abavuye hanze ntabwo bavamo, ariko hari nk'abantu bahamagaye bwa mbere, nk'aba bana bo muri Kiyovu ba Rene bagomba kuvamo. Ariko nka Rene nawe wamuhemukiye, uramuhamagaye, umukuye hejuru iyo ngiyo nawe. Se ngize ngo uvuze niyo David. Ndavuga Rene. Rene. Uyu mwana wo muri Kiyovu baraza Agambwa arebye no muri iyi lisiti wanabibwira. None se kundeba aravamo? Ntabwo ari ibyo gusengera, aravamo. Axel umukoze kuri Kiyovu Oya, aravamo. Kiyovu yabo. Nese mbeshye? Ubu ngubu mu Biryogo bahise bakwanga. Erega Rene ni ubwa kabiri agarutse. Ntiwibuka ko cyagiye yigeze kujyamo, cyagiye bahamagara nta match yari, bagakina hagati yabo? Ntiwibuka imwe bahamagayemo Gishweka? Rene yarakinye icyo gihe. Icyo gihe yaranakinye. Ariko n'ubundi rega ahangaha wanabareba. Uwo mukiza Obed, what's up? Aragenda. Obed w'umukiza, what's up my brother? W'umukiza Obed Reyo. Hariya kuri kabiri bafite bande n'abandi? Hari Kagege. Hariyo Kagege, kandi hari n'igihe na cya Kavita kihaca. None se ubwo hari n'igihe niwe ubanza, wowe niwe ubanza neza. Urumva dufite Kavita, dufite uw'umukiza Obedi na Kagege Byiringiro Jean Gilbert. Reka ujye ugenda uvuga, duhere mu izamu. Mu izamu ni Olivier, Hugo, Adolphe na Patience. Uko Hagomba kuvamo umwe. Uko batondetse hejuru, Patience yagiye. Hagomba kuvamo umwe. Patience wa Polisi. Yagiye, tugende. Abadefanseri: Tsinzi Ange, Manzi Thierry, Kavita Foner Mbaya, Nshimiyimana Yunus, Imana Ishimwe Emmanuel, niyo mugabo Claude, Byiringiro Jean Gilbert nawe Umukiza Obedi. Nshimiyimana Yoneso na Obedi bayi. Ubwo babaye batatu, twageze hagati. Undebase nawe mvuga bavamo, twese ntabwo Twagira tubazi. ikibazo. Nawe mvuga ubona yavamo. Undeba, yashinzwe gusoma akavuga bavamo, nawe ukavuga. Twageze hagati: Mugisha Bonheur, Bizimana Kazimir. Jihad, Tayari. Samuel Gueulette, Muhire Kevin, Kalisa Sven, Ruboneka Jean Bosco Rukubinkondo, Sahabo Hakim, Uwineza Rene. Uwineza Rene yagiye, naruboneka ntibatungure, babe mbibabwiye. Oya, kandi ari bane. Twabonye umuzamu. Tugize batanu. Oya, bane. Gute? Ni bane. Rene avuyemo baba ari bane. Aravamo bangahe? Kuko no, Kandi avuyemo umuzamu, ukuramo na Yunusu, wowe Samiri wakuyemo Yunusu na Nuze na Umukiza Obedi. Obedi. Ubu wabona unakuyemo Rene, bakaba babaye bane, hasigaye umwe. Tujye mu bataka? Tujye mu bataka. Reka nkuremo Rene, Ruboneka mbe muretse. Mickels Joy Slide. Ntabwo yavamo. Ndayishimiye Karl Mateo. Ntabwo yavamo, murumuna wa Trezor Ndayishimiye bari kumureshya kugira ngo nawe uraho muri bani azaze Cyane. azaze kudukinira. Nshuti Innocent. Tendo Saúde kandi ariwe uzabanza. Abedi Biramahire. Arimo, ariko yagakwiriye kubavamo. Byiringiro Lague. Tugende, yego. Byiringiro Lague arimo. Kwizera Jojea. Mickels Leroy Jacques. Kuri Johan Marvin cyangwa Marvin, Niyo David na Mugisha Gilbert. Mbuzeho nkura. Amvaye. Ndamubuze mbese, nkubeshye? Oya, hanze ko wababonye we, nawe Niyo mpamvu nawe kurikiza niyo mpamvu nagomba kurikiza qualité zabo n'ibyo wazi Noneho mu byose. bataka, bataka, reka tuvuge abaroko kugira ngo byorohe, Abaroko, kuko twasanze kwerimina Gilbert yakavuyemo. abavuye hanze Kwera umuntu bigoye. wateze indege, ibyo biragoye. Icyo nkubwira, Reka Gilbert nsubiremo yakavuyemo, abaroko. ariko muri nationale Abaroko: ni umuntu ukaze. Byiringiro Lague na Mugisha Gilbert nibo baroko barimo. Ntawavamo muri abo, ndebye ukuntu ejo yarimo kumukoresha Constantine, amuganiriza Lague, amubwira Mu ati bataka "Girindura gutya." umunani, abaroko ni babiri, ni Lague na Gilbert. Aho ngo nawe ubuye ngo Ruboneka nawe ari kuri lisite mu hagati mu kibuga, hagati mu kibuga. Aho naho nkubwiza ukuri. Ariko nasaze umunani bakwiye ba rutahizamu, siko bataka ari 11. Abandi, hari abandi baburaga? Oya, ntimvuze ngo umunani kandi 11. 11, abataka ni 11. Kankubwire Samir, Yunusu byo napfa guhenyekereza nkabyumva, ariko umuntu utaruboneka. Ahubwo uzi ko Ruboneka muri call-up nk'eshatu ziheruka, ebyiri No muri atahamagawe. 18 ntazajya aburamo. Bayimanuye ejo twakorana nka guseka. Ruboneka. None se hazavamo Gilbert? Gilbert wa nationale ni ikindi kindi. Lague, ukuntu nabonye umutoza ari intéressé kuri we, amuganiriza, amubwira utuntu two gukosoramo n'iki n'iki. Uriya mutoza niba Aryamyemo. yaraje avuga ngo hari ibyo ngo atasoje. Ruboneka agomba kugumamo. Ruboneka Yabisoza. Rugomba médiane ye iba igomba kurimo Ruboneka, ari aha yamushyira benshi. Médiane yo biragoye, ba Samuel Gueulette bahari, na ba Kimusabo bahari, na ba Jihad, na ba Bonheur, yazakisha aba médiateur bangahe? Ubwo rero imyitozo Ruboneka yakira no ku ruhande. Imyitozo ni mu Afite abawiga kanya. Afite abataka 11. Imyitozo ni mu kanya. Gahunda y'Amavubi, ariko ubundi mbere na mbere baza kutubwira muri FERWAFA, abafana bemerewe kureba imyitozo? Imyitozo bagiye kuyitangira mu kanya, Kandi saa nabwo 6 na mood kugera saa 6. N'iyo mobilization Saa nyine 5, ikomeza sorry. abantu bari muri mood imwe. Saa 5 kugera saa 6. Yes, nibwo imyitozo iba, ariko ku kiriya kibuga cy'imyitozo cya hariya Kigira ahantu ho sinzi kurebera ko se. abafana bashobora kurekura Iki Reka abafana. guhagarara hirya muri parikingi. Kera Amavubi abafana bayagiragamo uruhare atari rwo kujya kuyashyigikira gusa, bakaza no ku myitozo. Ariko by the way, nk'imyitozo Imyitozo ya nyuma yo kuwa kane, nk'imyitozo yo Ishobora kuba kuwa open. kane, wenda mu gitondo bashobora gukora iyi tactical, umutoza na staff technique bagakora ibyabo bazakoresha ku mikino n'iki, ariko nk'imyitozo yo kuwa kane bashobora kuyigira open, bagafungura rwose, n'abafana bakaza kureba kugira ngo nyine bikomeze kwiyumva muri ekipe, bisanisha na ekipe, biba ari ibintu byiza. Ubwo rero akaba ari uko gahunda zifashe Amavubi. Ariko abantu hano ndabona batari kure cyane ya Samiri. Baba bategura amakuru Muraramaze. hanze y'ikibuga, tuyumve ni barava gute. Umuntu arambwira ati nyamuneka, ati umuntu witwa Ruboneka na Rene, ati baragiye, ati umuntu witwa Yunusu n'undi umwe ntaramenya, ati umuzamu we ni Adolphe, urumva? Adolphe. Adolphe. Hagati ya Adolphe na Adolphe Patience ngo umwe agomba out. kugenda. Urumva? Gishwe kanga arimo arayiraha. Ikiberega ni ukumubuza kugerayo. Yakandagiyeyo kuvayo byagorana. Gishweka bambwiye bati imyitozo ya mbere yakoze. Ahubwo ikibazo FERWAFA ko nta mafoto Ngo ya Gishweka yigeze Constantine ngo irekura. yicenga, aramwitegereza, aramureba. Aravuga ati, Uyu musore yahaye iki Abanyarwanda ko Icyo ndeba tubaza ateye ubwoba?" Maurice na Ngabo ko nta mafoto ya Gishweka bigeze barekura. Arifite, ariko mbonye arimo arayiraha. Yari yasohotse. Kuri FERWAFA. Beje vuba, ariko ndumva Wari wayibonye? Oya, si video, nta iyo mbonye ntabwo ari video ye wenyine. Ni video nyine, ni highlights nyine Uyibonye muri highlight. muri Ndavuga mu rusange. mafoto baduhaye arenga 20 na. Oya, nta foto mbonye, sinacyo mugiye kugira ikibazo kandi. None ariko usetsa wowe. Reka, abantu bakeneye gukonfirima ko yagezeyo, none se? Ninde wari w'ikipe y'igihugu? Si Adolphe, nako si Delphin mwavugaga? Delphin Oya, Delphin arekura amafoto, nabo bakarekura ayo bashaka. Ayo bashyira ku Wabaha mbuga. amafoto menshi. Hari aba editors. Bagomba gukonfirima ko yahageze. Hatari ni hatari. Ngabo nubwo yagiye yabaye umukozi wa FERWAFA, ariko agerewe no ku nyungu z'abareba. Oya, turi mu ikipe y'igihugu, kandi abafana b'ikipe y'igihugu bashaka Gishweka, bashaka kumubona Gishweka. Muri bamwe rero mu bandi bantu bazaryoshya iri rushanwa, hari umwana nabonye cyane, Ruvuyanga, witwa Zet Obiero. Nuwahe? Akina muri ekipe yitwa Tranmere Rovers, yakinira ikipe y'igihugu ya Kenya. Ya, ni umwana, ni umwe mu bahanga baje. Ariko ngo ateye ubwoba, araguruka, Zech Obiero. Abanyakenya ntibita kuri match za gicuti. Kenya ije igatsindwa hano, Ben McCarthy bamusabira kwirukana. Bo bahora bashaka Ariko résultat. ntoza ntaraza sahaba. Okay. Sahabo ntabwo arahagera. Sahabo ntabwo arahagera. Reka tujye mu makuru yo hanze y'ikibuga na Samiri, noneho ari nayo dusorezaho.